Reka nongere mbasuze mbifurize komeza kugira ibihe byiza cyane mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi kuri Talent TV Show. Nkaba mbasuje mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza ndetse no gukomeza kumererwa neza uko mumeze kose ndetse naho muherereye hose. Mwebwe mwahisemo kudukurikira muri rusange. Tuje kugaruka ku makuru y'imikino atandukanye agezweho hano mu kanya gato cyane. Updates kuri Mamadusi, umukino APR Football Club na Gasogi United, byose twaje tubigarukeho. Twaje tugaruke ku ikipe y'igihugu Amavubi y'abakina imbere mu gihugu yamaze kuba ihamagarwa. Ese koko APR Football Club n'ubundi igiye kwiyongerera ibirane n'ubundi igiye kongera mu makipe atagomba gukina shampiyona cyangwa se shampiyona itaza gukomeza? Uraza kumenya ngo kubera iki APR Football Club imikino yayo itaza gukomeza. Ibyo byose ndabikubwira muri iki kiganiro. Icyo ngusaba kugumana nanjye gusa. Ikindi inza kukubwira ni ikijyanye na generator yo kuri Kigali Play Stadium. Byagenze gute kugira ngo iyi generator ange gucanira ekipe ya APR Football Club na Gasogi United kugeza naho bibanza kugorana kugira ngo hitabazwe indi generator? Ibyo byose tugiye kubirebera hamwe muri iki kiganiro. Icyo ngusaba kugumana nanjye ugakanda subscribe, ugakanda like, utanga n'ibitekerezo byawe muri commentaire muri rusange kabisa. Nkwaikaze rero wowe dukurikiye uri imbere mu gihugu cy'u Rwanda, hanze yacyo ndetse no mu bice bigiye bitandukanye by'isi muri rusange. Ikaze kuri Talent TV Show. Ngewe nitwa Janvier Mukama. Instagram yanjye link iri muri description y'ikiganiro, right uyibona rwose ibintu byose bisa neza kabisa. Ikaze mu kiganiro ku buryo burambuye, aho tugiye kurebera hamwe izo elema zose nakubwiye ku buryo bugiye butandukanye, aho ekipe ya APR Football Club kugeza kuri uyu munsi ibintu navuga ko bifite ukuntu bimeze neza cyane. Ku mugoroba yagombaga gukina umukino wayo w'umunsi wa gatandatu, ariko kubera imvura nyinshi cyane Kigali Stade ya Kigali Play Stadium yabanje kugorana ku kintu kijyanye n'urumuri, byatumye ekipe ya APR Football Club umukino wayo uza gusubikwa, ndetse ibintu byose bikaza kuba bijya mu buryo butari ubwanyabwo, bukajyana muri amfaveritari y'umufana, cyane ko abafana benshi baraye batashye ku mugoroba batabonye ngo what's really going on. Niyo mpamvu ibyo byose tugiye kuba tubigarukaho. Ikisobwa nyine ni ukugumana nanjye gusa nkakubwira byinshi. Ku mugoroba nibwo generator yananiwe gucana, urumva naniwe gucanira stade ya Kigali Play Stadium. Ushobora kwibaza ngo byagenze gute ku mukino w'umunsi wa gatandatu wa Rwanda Premier League. APR Football Club yari yakiriye ikipe ya Gasogi United, akaba ari umukino wagombaga gutangira saa moya z'umugoroba kuri Kigali Play Stadium. Generateur nshya yanze kwakira ku gihe, bituma uyu mukino ukererwaho iminota 36. Byatangiye mu gice cya kabiri cy'umukino wabanjije ekipe ya APR Football Club na Gasogi United, aho ekipe ya Rayon Sport yari yakira ikipe ya Bugesera ikanayitsinda ibitego bigera kuri 2-0. Ubwo igice cya kabiri cyageraga ku nota wa 80 w'umukino, abakozi ba Kigali Play Stadium bagerageje gucana generator nshyashya imaze amezi 2 gusa iguzwe, maze bayicara nabi bituma ahahuza umuyoboro w'insinga ziyihuza n'iyi generateur n'amatara manini acanira Kigali Play Stadium agira sirikwi, biheza iyi stade mu kizima. Gucana iyi generator byakozwe n'abakozi ba stade mu gihe abatekinisiye bayo badahari. Nyuma y'iyi sirikwi, abari bakurikiye umukino wahuzaga Rayon Sport na Bugesera Football Club babonye umwotsi ucumba mu kirere cya Kigali Play Stadium uzamukiye ahagana ku gice cy'epfo inyuma y'ahadatwikiriye, ariko ntibabyita kuko bitari bibaraje inshinga, ari nako amatara manini y'istade atangiye kwaka ayahitaga azima muri rusange. Ako kanya hamagawe abatekinisiye bacyaye cyane b'igenerateur baza ikubagaho, barebye ibimaze kuba basanga ni ugushya ko hacarirwa amatara manini. Bagerageje kubikora ariko biba iby'ubusa. Mu gihe bageragezaga ibishoboka byose, ni nako amasaha yicumaga ubwo umukino wa mbere wari warangiye, ategerejwe uwa kabiri, ari nako umwijima atangira
yemeraga kubudikira Kigali Pele Stadium. Ibyabashije kugeragezwa kwari ugucanira amatara mato acanira imyanya y'icyubahiro n'urwambariro kuko umuyoboro w'insinga zihashamikiye kuri generateri utandukanye no gucanira amatara manini ya Kigali Pele Stadium. Mu gihe imyanya y'icyubahiro n'urwambariro byacanirwaga, abatekinisiye bakomeje kugerageza gucana amatara manini, ariko ibi by'ubusa ari nabwo byabaye ngombwa ko bakenera andi maboko aturutse hanze. Ubwo amasaha satiraga ayitangira ry'umukino, aba batekinisiye babonye ko ibyo bari gukora ntacyo biri gutanga, baza kwiyambaza mugenzi wabo batumyeho ikubagaho, ari nayo waje kubereka ikibazo nyirizina kiri, kuko aho bacanira umuyoboro w'amatara manini ya stade hahiye, ndetse ko bitakunda ko aya matara yakwaka. Nyuma yo kubona ko abatekinisiye bose bitabajwe nta gisubizo batanze, abashinzwe stade bahisemo kwifashisha abahoze ari abatekinisiye ba generateri yaje guteza ikibazo cyatumye hagurwa indi nshyashya. Aba batabaye ikubagaho n'ibitekerezo byinshi bari bayoboye na Kabombo ahoze ari umuyobozi ushinzwe Kigali Pele Stadium, baje kwanzura ko ahakirizwa amatara manini hangiritse cyane ku buryo hatayobora imbaraga z'urumuri mu matara manini, aho akwiye gukoreshwa ubundi bufindo ngo umukino ukinwe. Mu bitekerezo byatangwaga harimo icyo kwikorera urusyo maze bagakoresha generateri ishaje, ariko batizeye neza ko iri burangize umukino, dore ko nta na mazutu bari bayifitiye, ariko yagombaga gushakwa kubi n'ubwiza cyane. Hari kandi gushakwa byihutiyeho cyane ahacanirwa amatara manini ku ruhande hatari hateganyijwe, hakaba hanatanga igisubizo nubwo bitari byizewe na benshi, kuko icyaba igisubizo gikwiye, dore ko cyari no gufata igihe kitari munsi y'iminota 30. Iki cyumviswe na benshi nubwo kitari guhita gitanga igisubizo ako kanya. Ibitekerezo byombi byahujwe, ari nabyo byatumye umukino ukinwa. Ikihutirwaga kurusha ikindi cyari gucanira amakipe agatangira kwishyura, kandi cyashobokaga kwa rugucana generateri ishaje, ari nabyo byaje gukorwa maze amakipe atangira kwishyura saa 12:52 mu gihe generateri ishaje yacaniraga amakipe yishyushya. Urumuri ntirwari ruhagije, ari nabwo hakoreshwaga ubufindo bwa kabiri, ubwo abatekinisiye bahoze bashinzwe generateri baremaga ahandi hashya hahuza imiyoboro yayo n'amatara manini agacanira Kigali Pele Stadium. Ibyari gutwara igihe kitari munsi y'iminota 30, batiye umajere b'amakipe ya APR Football Club na Gasogi United bamenyeshwaga ko izi mpinduka umunota kundi baje kumenyeshwa ko ubufindo bwa kabiri bwemejwe ko ari uko bagomba gutanga umusaruro, ndetse ko nibasoza kwishyushya amatara ari buze kuvaho hakageragezwa kongera gucanwa ya moteri nshyashya. Ibi ni nako byaje kugenda, maze saa 1:15 amatara ya Kigali Pele Stadium avaho nanone, maze nyuma y'iminota 5 asubiraho, ari nabwo urumuri rwaje kwiyongera. Icyizere kubitabiriye umukino kirazamuka cyane, noneho ushobora gukinwa umukino. Ako mwumva ibintu byacu bimeze gute mwebwe muri kwifiringa? Ye mujye mumbwiza ukuri kw'Imana. Ejo bundi generator nshyashyiraguzwe, ariko ubu ngubu batangiye kwitwika abavandimwe. Umukino waje gukinwa mu mvura nyinshi cyane, wageze ku minota 15. Abawuyobowe bemeranya ko kubera amazi menshi yari mu kibuga yatumaga umupira udatembera neza, uyu mukino ntago wagombaga gukomeza. Turi kujyana neza. Ubwo ngira ngo ibi ngibi byo bitekerezo by'abantu ntago wajya kubisoma ngo ugire ngo byagenze gute na gute. Oya, ibyi stade ubwo nyine umukino waza kwasubukurirwa ku isaha y'isa 12 z'umugoroba, nibwo umukino uza gusubikwa, tuza gusubukurwa. Wari wasubitswe wageze ku minota 15, barahera ku minota 15. Ikindi ku bantu mwaguza amatike, icyo nababwira ku bantu mwaguza amatike, uko nabonye ko nabibonye ndetse n'ukuri guhari, reka ndeke kuba ngo nuko nabibonye, ku makuru mbafitiye ndetse n'ukuri guhari, nuko abantu mwaguze amatike murerekana message mwinjiyeho ku munsi wo kwa gatandatu. Ku munsi wo kwa gatandatu uwo umukino ku itariki 19 nibwo uri bwerekana message winjiriyeho, kugira ngo uze kwinjira kuri stade ya Kigali Pele Stadium ukomeze game yawe. Kandi mbararakira kuza kureba iyi match. Iyi ni match umukunzi wa APR Football Club wese ari hose mu gihugu ukurikiye Talent TV show, inyabye gerageza uje kureba match. Kubona utareba iyi match ntabwo uzahamya ubushobozi bwa Rayon Sport, uhamya ubwa Rampto, uhamya ubwande. Agapira kaba gaca ku byatsi karaba gaca hasi cyane, gatembera ibintu bimeze neza cyane. So
Ikindi ari abantu bibajije ngo kubera iki tutabonye Mamadou Sy na Tadeo Ruwanga kuri liste y'abakinnyi equipe ya APR Football Club yagombaga kwifashisha. Impamvu utababonye ni ingiyi. Mamadou Sy ku munsi wo kwa gatanu APR Football Club ikora imyitozo yarakiri mu nzira aza agaruka mu Rwanda avuye muri Mauritania. Ni nako kandi witwa Tadeo Ruwanga nawe yageze mu Rwanda ku munsi wo kwa gatanu. Urumva ntago yari afite ritime nk'iyabandi bagombaga guhita bagenderaho ngahita ajya kuri liste. Gusa bose barahari bameze neza nta kibazo cy'imvune. Mwayibonye ko na Mahamadou Lamine Ba yarakize ibintu bimeze neza, ubu n'urwembe Twix yahawe rwose yaragiye muri rehabilitation arakira ibintu bimera neza cyane. Ubu ngubu ngira ngo mu bakinnyi bari bukine ari mu kibuga rwose mu bakinnyi baza kuba babanzamo. So munyemerere rero by'iyi generatana n'iyi match ibyo murabizi ko ari umukino uza kuba nabibabwiye mu kiganiro giheruka. Nababwiye ko n'itangazo rya Rwanda Premier League ryasohotse ribyemeza. Ahubwo munyemerere njyewe mbabwire ngo iki, munyemerere tugaruke ku kintu cyo kuvuga ngo abakinnyi ba APR Football Club bamagaye muri nationale ni abahe, ese biraza kugira ingaruka zimeze gute kuri APR Football Club. Mu bakinnyi 26 bahamagawe harimo abanyezamu bane: Adolphe Hakizimana ukina ikipe ya AS do Kigali, Gadi Muhawe nayo wa Gorilla Football Club, Patience Niyongira wa Police Football Club, Habineza Fils François wa ekipe ya Etoile de l'Est akaba nakinira ekipe y'igihugu abatarengeje imyaka 20. Abo ni abazamu bane. Abadefenseri harimo Fitina Ombolenga ukina ekipe ya Rayon Sport, hakaza uwitwa Gilbert Byiringiro Kagege akinira ekipe ya APR Football Club, agahamagara uwitwa Christian Ishimwe akinira ekipe ya Police Football Club, hakaza Korode Niyo Mugabo akinira ekipe ya APR Football Club, Clement Nigena akina ekipe ya APR Football Club, Yunus Watara Nshimiyimana akina ekipe ya APR, Jahirwa akina ekipe ya Bugesera, ndetse na Thierry Ndayishimiye ukina ekipe ya AS do Kigali. Ni mu gihe kandi mu mediateri hamagawe abamediateri batandatu: Kevin Muhire wa Rayon Sport, Didier Ndayishimiye wa AS Kigali ukina Amavubi batarengeje imyaka 20, Jean Bosco Ruboneka akina ekipe ya APR Football Club, Simeo Radukunda wa Police Football Club, Pacifique Ngabonziza wa Police Football Club, ndetse n'uwitwa Fabio Nkundimana ukina ekipe ya Marine Football Club. Mu gihe abarutayizamu bagera ku 8 bamagaye: Ramadan Niyibiza akina ekipe ya APR Football Club, Arsene Tuyisenge APR Football Club, Olivier Dushimimana APR Football Club, Mugisha Gilbert APR Football Club, Haji Iraguha Rayon Sport, Kabanda Serge Gasogi United, Taiba Mbonyumwami Marine, ndetse n'umuntu witwa Oze Iyabivuze ukinira ekipe ya AS do Kigali. Abo ngabo nibo bakinnyi 26 umutoza wa ekipe nationale Frank Torsten Spichler agomba kwifashisha mu mikino 2 ekipe y'igihugu Amavubi igomba gukinamo na Djibouti. Akaba ari imiteganyijwe umukino ubanza ni ku itariki 27 z'ukwezi kwa 10 saa 9 z'umugoroba kuri Stade Amahoro, mu gihe umukino wo kwishyura ugomba kuba ku itariki 31 z'ukwezi kwa 10 saa 12 z'umugoroba kuri Stade Amahoro. Amavubi ni yazaba yakiriye umukino. Amavubi ni yazaba yakiriye game. Agakipe turagatimbura nta bintu by'imiyaga, turakagira wagade. Iraba wagadi kabisa. Bana ni hatari cyane. So si ibyo kuri ekipe y'igihugu abakinnyi bamagawe, amakunda yabahaye update nzize nzibahereza ku gihe kandi sibyo. So APR Football Club isanzwe ifite ibirarane 4 igiye kongererwaho ibindi birarane. APR Football Club mu birarane yari ifite mutangire mu bibare n'ibindi bigiye gukurikira ko nabyo n'indi mikino igiye gukurikira ya APR Football Club nayo igiye guhita iba ibirarane. Ushobora kwibaza uti kubera icyo uri kuvuga gutya, kubera icyo uri kuvuga ngo bigiye guhita biba ibirarane. Ejo bundi Rwanda Premier League isubukura shampiyona basohora itangazo bavuze ko ekipe ifite abakinnyi barenze 3 muri ekipe nationale
iyo ngiyi imikino yayo ntizaba, ariko ikipe ifite abakinnyi bari munsi y'abo bakinnyi nkubwiye bose ntago izigera bari munsi ya batatu izakina shampiyona. Ubwo no kuvuga ngo amakipe yatanze abakinnyi benshi, hari APR Football Club niyo kipe ifite abakinnyi benshi muri ekipe y'igihugu y'abakina imbere mu gihugu akina shampiyona y'u Rwanda. Yatanze abakinnyi 9, ayo Kigali itanga 4 niyo na Polisi. Rayon Sport itanga abakinnyi 3, Marine itanga 2, Bugesera, Gorilla na Gasogi United batanga buri mukinnyi umwe. Automatically ekipe ya kuva kuri ekipe ya Marine na Gorilla na Bugesera, aya makipe azahita akomeza shampiyona, ntacyo bizica kuko aya makipe bafite abakinnyi batagera kuri 3. APR Football Club izasubikirwa imikino, ayo Kigali nayo isubikwe na Polisi isubikwe, meme na Rayon Sport nayo imikino izasubika ko ntago yakina nk'uko itangazo rya Rwanda Premier League ribivuga. Ahangaha turi kumwe neza. Ese abakinnyi bahamagawe habuzemo nde? Wakuramo nde ugashyiramo nde kugira ngo ube unyuzwe na liste uri kubona? Ubwo kipe y'igihugu kebiri butangire camp muri iki cyumweru tugiye gutangira kuri uyu wa mbere. Ubwo uyu mukino wa Djibouti n'Amavuka buteganyijwe ku munsi wo kwa kangahe muri kubireba neza, tariki 27 akaba ari umukino ugomba kuba ku munsi wo ku cyumweru, akaba aribwo uyu mukino uteganyijwe saa 9, ubundi hakaba hagomba gushya kabisa. So komeza ugira ibihe byiza, ugubwe neza. Ubwo ikintu gitumye APR Football Club bigiye gusubikirwa imikino ni equipe nationale. APR ifite abakinnyi 9 bose kandi hafi ya bose ni abakinnyi ngenderwaho kabisa. Imana ibarinde, tuzegura amande makuru yacu atahanye. Nitwa Janvier Mukama, Talent TV show hari ku bwanyu kugira ngo tubagezeho ayo makuru menshi atandukanye kandi abagezweho. Ciao ciao.